ngo iki mbabarire basa n'iki umva haguruka ufata ibyawe ureka kuntera umujinya muve hano mugende hari ikindi kintu mwihute mugende ndavuze ngo mugende umva rega mumbaye mureke kuntera impuhwe hano hanze hari ibigabo byataye umutwe tekereze niba bifata ku ngufu umwana yaburaye yabwiwe yaraye mu muyaga yaraye ku ikarito cyangwa yanayibuze zamayibo ingenzi zizamukubise wibaze none uwo mwana ubuzima agiye kubaho nzenze kuri kirene Sheri hano nagusohokanye surabona uti ndi kubona ari heza nahishimiye ahantu rero niho nkunda kuruhukira igihe cyose mba numva mfite stress nyinshi naruhukira kabisa mva ni heza pe
ari ngukumbuye nanjye nari ngukumbuye ariko ngufitiye surprise. bwoko ki se kandi Umva nawe ifore nshaka kuri buyifore kaka bag ugendana kagasireyi ntakarifite dore kandi bakubanzaniye kakora mu iyo bag wenda ni ijambo ryiza nanjye nshaka kuri bufore. si ijambo ryiza rinze ku buryo unkunda ntiri ntaribaho pe nyamara rirahari. ntaribaho kabisa umva rirahari. umva nyine babana narabirukanye. ngo babana narabirukanye. baba ari umuntu bawe yego baba ari umuntu babirukanye bose se dutahana se nta kibazo amahitamo ni ayawe uko ubishaka niko Njyewe- byagenda. ndumva n'imyenda yanjye yose reka naza twibera iwawe nta kibazo rejya njye muri bukida rejya muri bukida nta kibazo rwose. ati asangira aho hakintu nishimye uzi ko kwera ijambo mbwiye ibyaha byose nakoze aka kantu konyine gatumye bimpanagurwaho mu isi no mu ijuru ubu ndera nta cyaha kimwe bisigaranye nyine nagukoreye akantu keza rero urumva ko uzankorera n'ibindi byiza. cya kindi sinzi izina ryacyo kimwe gikuru cyitwa cya Yvonne. nimba mwaracyoroye nimba mwaragitoraguye cyanga kiriya ni nacyo cyiza ubwenge cyane cyana cyangaga kurusha Fiona narakiruka mva Siko wagira bose ngo- bose wa wundi se mutoya wundi we nawe barajyanye. nawe barajyanye kwitahira ubwo bukeka twigende. abandi bajya kubyukira ku mishyitsi ukabyuka madamu wawe yaje shaje kanze nkibura genda ufungure sha akabura utari kumva wagiye ugafungura agenda mwana aho wegereye urugi simana wagira ka kirazira kurenga umuntu genda byose usuzugura niwe amakuru yanyu abana ari n'abakobwa barakeye urayi ushaka iki se akazi hano se no muri minisiteri sha mbese ko tukishoboreye ahubwo ko muri abana ubu ngubu akazi mwaje ko nta kazi mbona ntabwo mwashobora mukiri batoya kareke aracyari abana baba bakazi banamufunga ahubwo ntagashobora ubuse n'iki mwashobora sha ubu se gukoropa ikarume zarishobora ahubwo se ubwo yabishobora ko mbona we ari hasi cyane se wa mama wari hirya yagiye he ko umuntu aba babohereje akareba ko se ntari ahari niba ari nta nubwo nanabizi ukuntu itara nawe nigeze mbona gusa mama Raki enda hano mwereke tebuka ye dore rwose ngo bashaka akazi bashaka akazi rwose ko ndeba bakiri batoya nanjye byanjye n'abazagashobora rwose ufite imyaka ingahe uri gushaka akazi n'umubare ntabwo uwuzi ese n'iki ufite ntabwo ndajya mu tumari ushaka akazi saza yambaye atyo dore ya myenda yanjye baje mama Raki kisi cya gitenge cyawe ahubwo se usoma aba bana ni n'ibisanga aho ntabwo muri bisanga ntabwo ari uwagira kare kare ahubwo mushyire mu hantu ni ibyari mu hantu urenge musake mwarimu yigaruye se ahubwo mwanyuze kureba n'indi sha cyamuje gutwara n'iyindi oya wifukamo oya